Ese wari uzi ko nta ndege yitwa Air Force One ibaho? Ahubwo Air Force One ari indege y'igisirikare yose Perezida wa Amerika yifuje kugendamo. Ibi iyo bivuze baguhindura umusazi kuko ariko abantu bamaze kubyishiramo. Ariko guhera uyu munsi ngiye kubishiraho akadomo. Byinshi ugiye kumvira muri iki kiganiro nta mabanga akomeye ku bwirinzi bwa Perezida wa Amerika. Ndebye nabi isaha ku isaha YouTube yanjye banayisiba. Ariko mbere yuko ibyo biba reka mbanze mwibwirira amabanga utaruzi. Ariko mbere yuko ibyo ngibyo mbigeraho, reka mbanze mbahe ikaze mwebwe mutugana umunsi ku munsi kuri channel yacu. Iyi channel yitwa Umva Ukuri Mr. Niba utarakora subscribe, icyo twagusaba nuko wabanza ugakora subscribe kugira ngo ujye ubona amakuru yose ajya kugeraho igihe ku gihe. Eka dutangire. Ubundi rero igitekerezo cyo kugira indege yihariye yo gutwara Perezida wa Amerika cyakomotse mu gihe cy'intambara y'isi ya kabiri. Ubwo abayobozi b'igihugu batangiye gutekereza ko gukoresha indege zisanzwe za rubanda bishobora kuba byateza umutekano muke ku muyobozi mukuru w'igihugu. Bityo bisaba guhindura indege y'ingabo kugira ngo ijye imutwara. Test ya mbere yageragejwe ku ndege yitwa Douglas C-54 Skymaster. Ubwo ni Douglas C-54 Skymaster. Niyo ya mbere yahinduwe ikajyamo Perezida Franklin D. Roosevelt. Nubwo izina Air Force One ritariho icyo gihe, gusa umutekano kuri izo ndege wo wari uriho, kuko bayikoze bagamije ko Perezida agira uburyo bwizewe bwo gutwagwamo no gukomeza inshingano ze igihe ari mu kirere. Ese ubundi Air Force One ryaje ute? Ni ikibazo buri wese yakibaza. Iri zina ryaje gukorwa mu 1954 kugira ngo haboneke itandukaniro ry'umurongo w'itumanaho call sign hagati y'indege ya Perezida n'izindi ndege. Ibi byaje gutangira igihe indege ya gisivile n'iya Perezida zasangizaga nimero imwe mu kirere. Kugira ngo mbikomeze neza ubyumve neza, reka mane gusobanura call sign icyo ari cyo. Call sign ni izina rikoreshwa mu itumanaho ryo mu kirere, nk'abapilote barabyumva neza cyane. Kugira ngo indege imenyekane neza n'abayobora ikirere bayimenye, abo bita Air Traffic Control, ni nk'izina ry'akabyiniro indege ivugwaho mu kirere. Urugero, indege ya Rwandair ishobora kwitwa Rwandair 101. Indege ya Ethiopia ikitwa Ethiopia 302. Ibi bituma nta ndege ebyiri zihuza amazina mu kirere, nk'uko byigeze kubaho igihe kimwe ubwo mu 1954 Perezida Dwight Eisenhower yari mu ndege ya gisirikare ifite nimero isanzwe. Icyo gihe hari indi ndege ya sosiyete isanzwe ya civilian flight yari ifite nimero isa nk'iyo Perezida yari afite. Icyo gihe abayobora ikirere controllers baravangiwe cyane, ntibasobanukirwa indege Perezida aherereyemo. Ibi byari ikibazo gikomeye cyane ku mutekano wa Perezida, ku buryo n'uwari gushaka kumwica byari koroha cyane, kuko nta ndege yari izwi Perezida arimo, byari byoroshye guturitsa indege zose. Kuva icyo gihe bahise batekereza iki gitekerezo bati, igihe cyose Perezida ari mu ndege ya Air Force, iyo ndege ntikwiye gukoresha nimero zisanzwe, ahubwo ikwiye kuhita ifata izina ryitwa Air Force One. Bisobanura ngo indege ya Air Force itwaye Perezida. Icyo kikaba ari cyo kintu cya mbere ugomba kubanza kumenya mbere yuko ngusobanurira n'ibindi. Muri icyo gihe hahise hajyaho n'ibindi byiciro bigira biti, igihe Perezida ari mu ndege ya Air Force automatically ijye yitwa Air Force One. Hanyuma igihe Vice Perezida ari mu ndege ya Air Force nayo ijye yitwa Air Force 2. Igihe ari mu ndege ya Marine ijye yitwa Marine 1. Nanone igihe ari muri helicopter ya Marine nayo ijye yitwa Marine 1. Bivuze ko igihe Perezida agiye mu ndege, abari kwitumanaho bahita bakoresha kode igira iti Perezida ari muri Air Force 1. Ndakeka mwabyumvishe neza noneho. Hanyuma rero project y'indege yatekerejwe n'umugore wa Perezida John F. Kennedy, akaba yitwa Jacqueline Kennedy. Yategetse ko hazamo igishushanyo gishya cyihariye cy'indege izwi muri iki gihe, yahuye n'umushushanyi Raymond Loewy kugira ngo bagishireho. Uburanga n'ibara by'iyi ndege, Raymond niwe wahise akora igishushanyo nk'uko mukibona aho ngaho. Mu ncamake Air Force One si indege imwe yihariye gusa, ni izina rya radiyo y'indege yose ya gisirikare itwara Perezida, kandi yaje kubaho kubera impamvu z'umutekano n'itumanaho muri raporo ya gisirikare. Hanyuma rero izi ndege ebyiri ziri mu bwoko bwa Boeing VS-25A, zubatswe ku bwoko bwa Boeing 747-200B.
kandi zikoreshwa cyane kuva mu 1990 nibwo zatangiye gukoreshwa. Kanze noneho nkubwire ubwirinzi bwayo budasanzwe bumwe nababwiraga wanazira urebye nabi. Iyi ndege ifite system zikomeye zo kwirinda ibitero harimo countermeasures. Ese countermeasures zikurute? Ni uburyo cyangwa ibikoresho bikoreshwa mu kwirinda igitero cyangwa kuyobya intwaro ziteye indege. Ni nk'amayeri yo kwirwanaho iyi ndege ikoresha iyo hari igishaka kuyihungabanya. Urugero, iyo misile rocket irashwe ishaka gukurikira iyi ndege ya perezida, ako kanya indege ihitirekura ibindi bintu biyobya iyo misile, hanyuma rero ya ndege igakomeza, iyo misile igakurikirana ibyo bindi, indege igakomeza neza cyane nta kibazo cyabaye. Ibyo byose byitwa countermeasures, ibyo bakoresha bayiyobya. Ikongera kugira icyo twita radar jamming. Radar jamming ni uburyo bwo kubuza radar y'umwanzi kumenya aho indege iri cyangwa kuyibona neza. Radar ikorute. Radar yohereza imirongo cyangwa waves igategereza ko igaruka. Hanyuma jamming ni ukuvuga kohereza indi mirongo myinshi ivanga radar ntibashe gusoma neza aho indege iri. Ni nk'iyo umuntu akuvugiriza induru mu gutwi ntubashe kumva neza ibyo undi ari kukubwira. Ibi ni bimwe mu bwirinzi bwiza izi ndege zigira budasanzwe mu kirere. Kugira ngo ubyumve neza, iyo nk'abari ku isi nyine bari gushaka itumanaho neza bamenye iyi ndege ya Air Force One iri hehe. Iyi ndege ifite ubwirinzi buhita butuma yohereza waves atandukanye ku buryo udashobora kumenya ahantu iyi ndege iherereye. Ibyo rero nibyo bita radar jamming. Hanyuma rero iyi ndege igira n'ibindi bice bidasanzwe ku buryo ihita ifata izina ryitwa White House imenetse mu kirere. Bishatse kuvuga ngo iyi ndege perezida yirimo abameze nk'uri muri White House nk'ibisanzwe. Kubera iki yitwa gutya? Ibintu byose by'ingenzi perezida akenera kugira ngo ayobore igihugu byose biri muri iyi ndege nk'uko biba biri muri White House Washington. Suko ibiri White House ya nyayo, ahubwo nuko ifite ubushobozi bwo gukora nkayo igihe perezida ari mu rugendo. Nimushaka ko dukora kuri White House nayo tuzayikoraho n'inzirenze. Hanyuma rero muri iyi Air Force One harimo aho perezida yakirira abashitsi, akorera inama, asinyira inzandiko. Muri iyi Air Force One harimo aho perezida yakirira abashitsi, akorera inama, asinyira inzandiko z'ingenzi, ni nkaho afite over office yo mu kirere. Ikindi kandi ashobora kuvugana n'ingabo za Amerika no kuvugana na White House no kuvugana n'abayobozi b'ibindi bihugu, no kuvuga ngo ashobora gukomeza kuyobora igihugu yibereye mu kirere. Icya gatatu, igihe ari muri iyi ndege ntazagira ikibazo cy'icumbi. Aho kuruhukira no kurara harimo icyumba cya perezida n'umuryango we, aho abakozi be baruhukira nk'uko biba muri White House. Hanyuma icya kane, harimo icyumba cya muganga medical area, harimo ahantu hashobora gutanga ubufasha bwihuse mu buvuzi, gufasha perezida mu gihe yagize ikibazo cy'ubuzima. Hanyuma hakaza n'icyumba cya gatanu, harimo igikoni n'aho kurira. Ifite igikoni gishobora gutegura amafunguro y'abantu benshi bari mu ndege 100 bose barenga. Icyumba cya gatandatu, aho abakozi n'abanyamakuru bicara, hari imyanya yihariye y'abakozi ba perezida n'abanyamakuru bamuherekeza. Hari akantu gakunze gutungura abantu benshi, ukuntu iyi ndege yamara igihe kinini mu kirere. Ese ikuraho fuel ikoresha? Ese ntishira? Bakunda kwibaza kubera iki indege imara igihe kinini mu kirere. Hari tanki iguruka mu kirere yitwa tank aircraft. Iyi ni indege ya gisirikare igenewe gutwara amavuta menshi cyane mu kirere kugira ngo izihe amavuta mu gihe amavuta yazishiranye. Hanyuma rero na Air Force One iyi ndege irayigira, ikabigira n'uburyo aya mavuta yinjira muri iyi ndege. Dore uko bigenda. Hari uburyo bubiri iyi Air Force One igira ikoresha, ariko ikunda gukoresha bumwe cyane. Uburyo bwa flying pipe aribwo dukunze kwita bomb system. Tanki iraguruka hejuru gato ya Air Force One. Ku mugongo wa tanka hari umuyoboro umeze nk'akaboko k'icyuma. Uwo muyoboro uramburwa ugashirwa ku mwanya wihariye ku mugongo wa Air Force One. Amavuta atangira kunyura muri uwo muyoboro ajya muri tanka ya Air Force One. Ibi byose bikorwa indege zombi ziri kugenda ziri mu kirere nta n'imwe ihagaze. Ese bikorwa nande? Muri iyi ndege haba harimo umusirikare wihariye witwa bomb operator.
uwo niwe ureba neza aho umuyoboro winjira akawuyobora akoresheje kamera n'ibindi bikoresho, hanyuma rero akawuhuza neza na Air Force One. Ibi bishobora gutwara iminota 10 kugera ku minota 20 igihe amavuta ari kuva muri tanka, hanyuma rero Air Force One ikongera kuba yuzuye nka mbere. Dora kandi gashya iyi ndege irenzeho, ntabwo ari ngombwa ko umusirikare cyangwa utwaye indege amenya ko barashwe apanike mbere, ahubwo yo ibimenya mbere cyane ikahita ishaka flyers vuba cyane igahosha icyo kintu kiteye, kuko Air Force One ifite sensors zidasanzwe zishobora kumva ko hari misiri irashwe no kumenya radari imaze kuyishiraho igihe iri mu kirere, ihita ibimenya tayari. Icyo gihe niyo pilote yaba asinziriye yirabyikorera, kuko ubwayo ni umurinzi urinda abitwaye. Gusa niba utekereza ko umutekano wa perezida uba wuzuye 100%, waba wibeshye, kuko nta cyuma cyangwa ibikoresho bya electronique byizerwa gutyo 100%. Uko bwije nuko bukeye system n'ibikoresho bishya biravuka, bityo rero Air Force One nayo yatungurwa cyane by'akanya gato. Hari ikindi kibazo wakibaza kigira kiti, ese bibaye ko Air Force One iraswa byagenda ute? No kuvuga ngo Air Force One ifite umubiri w'icyuma n'ibikoresho bikomeye cyane, ishobora gukomeza kuguruka niyo haba hari igice cyangiritse, ifite abapilote batojwe neza byihariye ku bihe by'ibibazo. Intego ibihari ni ugukomeza kuguruka no kugera ahantu hatekanye vuba cyane igihe irashwe. Igikurikiraho cyihutirwa, hari gahunda zihita zikora gushaka ikibuga cya gisirikare kiri hafi aho ngaho, gutegura aho perezida yimurirwa vuba, inzego z'umutekano zigahita zifata indi myanzuro. Ese muri ako kanya yarashwe perezida biba bimeze bite? No kuvanga igihe perezida indege yarashwe, perezida ntabwo aba ari wenyine, abarinzwe n'abasirikare bashinzwe umutekano baba bafite gahunda yo kumuvana mu ndege vuba igihe byaba biri ngombwa. Ubuzima bwe buhabwa umwanya wa mbere kurusha indege ubwayo. Intego si ukurokora indege, ahubwo ni ukurokora perezida mbere ya byose. Mu ncamake, iyo Air Force One yaba ihuye n'ikibazo gikomeye, babanza kugerageza kuyobya igitero. Niba hari icyangiritse, indege ikomeza kuguruka byihutirwa kugeza ahantu hatekanye, perezida agahita yimurirwa ahandi. Niyo mpamvu bavuga ko Air Force One yatekerejweho nk'indege ishobora guhangana n'ikibazo kurusha izindi zose ku isi. Ariko nubwo babivuga gutyo, Air Force One yaremewe kurinda perezida by'umwihariko, ariko iramutse igize ikibazo tayari b'abasirikare baba bamaze kumenya ko ubwirinzi bwabo nabwo buri mu kaga, bagahita batangira kurinda boss, kuko nubundi iyi ndege yubakiwe boss wabo kugira ngo ajye arindwa byizewe kurusha umwana w'umuntu. Rero Air Force One ifite uburyo bwinshi bw'ubwirinzi ndetse no kurinda nyirayo, ariko muri ubwo buryo ubu nibwo bwigeze ugomba kubuzi, kuko ubundi ubumenye bwateza n'ikibazo. Nanjye ari ubwo mba nakwiye kumenya. Niba koko wanejejwe n'inkuru twaguhaye uyu munsi, nizere ko witeguye kumva inkuru y'ubutaha The Beast, imodoka y'igikoko perezida wa Amerika agendamo. Iyi modoka yo niba we yakoze agashya ku isi ntawe utayizi, irarenze. Iyo nzayibereka mbabwire byinshi mutari muyiziho. Yari nge mvuga ukuri umva ukuri Mr. Niyo channel yacu. Ibuka gukora subscribe kugira ngo ujye ukomeza kubona n'izindi nkuru tukugezaho umunsi ku munsi. Jya muri comment utubwire uko ubyumva.